Barwaye inzoka. Inzoka bwako. Uzi ko bakadogo barwaye inzoka? Ni ukugira ngo njye Bakadogo na Mugisha barwaye inzoka, ni ukubavutira ngo banywe, ntibakirya, ntibakirya kuko inzoka zirabarya. Dore nguyu ni umuti w'inzoka, abana barwaye inzoka. Karibu jana we. Ni ukuri mugabo mwiza. Ya, karibu. Ngwino, ngwino. Habaye iki? Waranyishe. Uyu, dore, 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 nguku, nguku, dore ngibi, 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 dore ngibi. Uyu ni umwenya, uyu ni umuno, ni umuti uvura inzoka abana. Iyo umwana iyo banze kurya ibana, Ubu nanjye nubika umutwe mu mano. urabasabikira ugashyira mu gasafuriya ukaba bakagutumira. Si rwose, uyu ni umuno, uyu ni umwenya uvura inzoka z'abana. Urasabika mu gasafuriya ugaha umwana akanywa. Ah, buretse, Inzoka buretse. zigakira Hari ikintu mbonye, hari icyo zikagenda mbonye. burundu. Uzi ko ari Ngicyo, ngicyo. hari icyo mbonye. Uzi ko ari ya miti abagore bajya batwahirira ngo tuzabe nk'ibikonji, Si sibyo, tuzaba imbwa. umuntu. Oya, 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 oya. Winteranya n'umugabo wanjye. Winteranya n'umugabo wanjye. Ngo rero shaka Uyu ni ubwenge. umuntu uvura inzoka z'abana. Madamu, tuvugisha ukuri. Mbega abagabo barengana, mbega abagabo barengana Umugabo we. mwiza, uyu ni umuti. Ubyere. Ni umuti. Wama niyo mpamvu ukabara utajya umara amasaha 2. Hamagara mutuku. Eh? Singibi se sibi sibi. Ni umuti mugabo mwiza. Hamagara mutuku, dore. Ni umuti We- mugabo mwiza. We, wowe umugore we, mukubite, mukubite. Abarira ni Aha ndakwica. Mutuku, hamagara mutuku, dore. We Simoni, Ngas. mudugudu Simoni, ni umuti. Simoni, Simoni we. Umuti wiki. Wowe urebe, wowe urebe abagore Ni umuti. Ko mwa bagabo. Igira, igira hino urebe. We, Igira hino urebe. Ada. Nagusobanurira. Reba, reba ibyo abagore badukoreraho. Ni guki? Wama nka ni ibiki ko Nagusobanurire. Mwapfukamisha. Ibintu bibaho. Uyu mugabo wanjye araje asanga kubera abana barwaye inzoka, araje asanga aragiye kubahirira uyu muno n'uyu mwenya ngo mbasabikire mu gasafuriya mbahe, hanyuma banywe, kuko barwaye inzoka, ntibarya, abana zirabarya, zirabaguguna, ntacyo barya, ntibanaga, ntibagira gute, ntibashyira so ku mubiri. Ariko uwo mugabo wanjye araje azana na Karori, uyu nguyu aramuneza, aravuga ngo ni inzara. Turebe. Ni umuno, amano umutwe mu mano, ni umuno. Ngo abana bafite inzoka, ni gute umugore nk'uyu None nguyu se atwite? Eh, mudugudu, umva ukuntu bimeze, umugore atwite. Ngiye mugaburira iki? Amananasi, igikoma kirimo amata. Ntabwo wowe wahoraga buri gihe unywa amata ya buri kanya. None se Yewe urute amazi atetse n'ibiki utararukiye. None se Ubyo ni ukugaburira hari. None se Karo. Toka, toka. Nubwo barya inyama buri munsi, ntibyabuza kurwara inzoka. Nawe nari nzi koko nk'umuntu muzima mfite mu mudugudu. Gute wowe ibi urabona ari inzara? Oya, vugisha ukuri. Umwe. Urabona ari inzara? Harimo Yego, muyobozi narebe, narebe muyobozi bambwirire. Harimo tumukunde, nitumukunde se azamukunda kangahe? Tumukunde wa mugabo. Kangahe? Karo. Ndagukura inyuma. Buretse mudugu, buretse, buretse. Aravuga ngo abana barwaye inzoka. Simoni amutera inda, yateye inda y'inzoka. Reka nkubaze, umva, muce mutuze, mutuze. Cyumve neza ikibazo avuze. Se mutuze. Aravuze ati: "Jyewe mu nda nateye, mu nda ndanaguteye, hari harimo inzoka, hari None igihe se- nasesetse." Ase reka nkubwire, hari ukuntu rero Ingingo yitseho. Oya. Yitseho. Reka ngusubize, reka ngusubize. Ava Ase ihungure, ihungure. mwakubashye, mwanyubashye. Mwabaze. Mwanyubashye. Komeza aho uri guhengekera nahumvisha. Ruswa None se- y'igitsina, aba ngaba urabayobewe. Bambwiriye muyobozi, bambwirire. Ase Ngo agira ate? Bambwiriye mugabo mwiza. Mpereza umurara, mpereza wamreshe umurara wa mugabo, mpamagare inzego z'umutekano. Mbafatanye. Mpamagare inzego z'umutekano, mpereza umurara. Imisaraba iraza ari ibiri, iraza ari ibiri, mbivugira. Ndagufasha rwose. Iki cyemura Ndagufasha. ikibazo, cyemura Umva. ikibazo. Reka ese mwaneze amata rero mu kuvuga kw'abana, urumva hajya umwana avuga afite ikibazo cyangwa se akagira ikibazo amaze kuvuga. Iyo bimeze gutyo, hari igihe umwana nyuma aza, urabizi umwana mutoya akunda aba afite nta basikire bahagije bafite b'ubwirinzi mu mubiri, hajye ahura n'utuvirusi duto tukamwataka. Ageze kuryamana nabo. Se wanyumvise, urumva rero kuba avuze ngo umwana yarwaye Ni inzoka si ukuvuga ikibazo. ngo nazize kuba ntari umusirikare, ngavuga ni ibiki, byagenze bite? Reka nkubwire, ntago ari abasikire aba ngaba barinda igihugu wa mugabo. Yenda avuga abasikire b'umubiri barinda umubiri, urumva? Uwe. Burya Mwenye buri niko muntu bajya afite abasirikare bagenda ntabwo mu ngurara bintu. uruhande, ntabwo ngurara Bafite uruhande n'imbunda. Turarana mugabo. Oya, None bandi ubu mu ukeneye action. Turarana mugabo mwiza. Ugera umutera indinda y'inzoka. Mutera inda y'inzoka n'ubundi byakana karwaye inzoka. Mwabaga mwereka mwe murananiye, murananiye, murananiye. Asigaye reka mpamagare inzego z'umutekano. Ndabahamagara. Reka mpamagare inzego vuba, mwabagabo mwe. Reka njye guhamagara inzego Nta buyobozi z'umutekano. bukiriho, musigaye mubera abagore. Oya, Witonde. njyewe ngiye guhamagara inzego z'umutekano yuko babafunga, yuko ibintu muri ubu ni ihohoterwa. Iz'umutekano. Aramuhohotera muri yo bagizemo nawe aramuhohotera. Yagize vuba vuba vuba. Yateka ibiryo akabimena ngo nagizemo ibyatsi, aramuhohotera. Oya. None ni ibi ngo Uyu usanga. mugabo Amaraso uretse atanu mama akiraho ndi umwe. bikemura, sibyo? Wow. Umukuru w'umudugudu, uretse muhere, uretse mpamagare. Tucyoroshye ariko se tucyoroshye. Nonese ko mwanze kumva, reka mpamagare inzego z'umutekano zize zibikure, yuko njye ndabona mwanciye amazi, mwansuzuguye, sibyo? Ikibazo ukuntu kimeze. Mbwira, bimeze bite? Ndi kumubabarira. Wumva se yakoze iki? Ushaka umuti w'umwana yakinga amabere. Umuti wo kugira uti. Yaguye kaba k'umwana we arwaye inzoka. Nareba Ni nabi. gute ubyara umwana ufite inzoka? Yego sha, cya Kigali. Abona. Wowe ushyize muri logique. Abagore bacu mwabahinduye nk'abagore banyu. Mwananiranye, ngiye kahamagara. Wihamagara, wihamagara hari. Kubita umuntu. Fata hari. Nuko abagore bacu mubigarurira. Fata, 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 nkwereke. Fata, fata. Oya, Haguruka. oya, muyobora aramubita. Uretse mpamagare, uretse mpamagare. Aramubita. Ntacyo Wihamagara. Uretse mpamagare ubuyobozi, ntacyo kugira. Guhamagara. Ntacyo kugira. Turi kumvikana. Urumvikana nawe ushaka gukubita umugore wowe. Aba ari njye mfukama. None None se? None se nkushyikira uguhohotera umugore? Ntabwo biri guhohotera. None wowe ugiye gukora ibiki? Umva ukuntu ibintu bimeze. Aramuhohotera. Mbwira ukuntu bimeze. Umugore. Subiza se, subiza, akavuga ibidayewe, subiza. Muyobora. Subiza se. Bigaragara yuko Ngo baranyice. Ngo baranyice, ari kumutera isiri ngo baranyice. Bigaragara yuko yamaye. Nsubirayo, baranyice. Oya, ntacyo kugira. Ari kugira ngo baranyice. Ni ukuvuga ngo dore n'ibintu musanzwe mukora ari kuguhungiraho. Ngo ari umuyobozi. Bigaragara yuko urugo wagwinjiye ndi imbwa, nta musirikari, nta basirikari ngira, ntabwo navamo ni DASSO, sinanamurinda. Ikosa ryose ni ukuvuga ngo urarimurengereye. Ibyatsi iyo aba yazanye n'isekuru aba abimaye, uri kureba agiye ku ruhande rwawe. Mbaye mbwa, mbaye bwana umusega wo mu gihuru. Wa mugabo aracyafite ikibazo gikomeye. Uko bimeze. Reka nkubwire. Nta basirikare b'umubiri ufite mwa. Ndumva ufite ikibazo gikomeye. Kandi Mbese niba udashaka kwirinda mu mubiri wa murinda. Urangaha tugende. Ntacyo kugira, urangaha tugende. Uramujyana. Tugende. Aramubita. Uramujyana. Urangaha tugende. Sinyira hano noneho kumujyana. Twigendere, bihorere, bihorere. Ubwo nazize n'ubu. Oya, mwihorere, uzashaka undi. Nuko rwose wa mugabo ngira ngo ndatora agatege akakubitamo ibyatsi, nkazamura agatwe akakubitamo ibyatsi. Bazajya batwahirira nyine singo z'iki Singiyi gihe. imyambaro nsigaranye. Rebera disi. Dore, dore aya ni amena. Aha niyo mpamvu ku kabari ntukinywa Niko- icupa, ntukirya akawunga, ariko ni ntukinywa. konsa inshuke. Yego, ni Ni ukwihangana konsa muvandi. inshuke. Ubu ngubu nsigaye nkora nk'uwashakanye abana. Ahubwo ugiye no Umugore kuzatwita yiyicariye. azakwahirira ubundi atwite. Nuko. Nta kundi. Wanjye agiye gutaha ubu ndabizi. Amahane ni umunsi wa kabiri wagiye kuza amuhohotera, reka mfatishe umuriro ncane vuba. Nkeke vuba asange byahiye da. Ariko nagowe. Ubu araje kumpohotera, avuga amagambo ankomeretsa, ankubita. Ubu araje wa, ndabizi. Reka mbe nteka vuba, mbanze mfatishe nteke. Ataza ntarabiteka sinanabirya, ndabizi amahane ye no kumpohotera kwe. Ndabizi yatuma mbijya mpitamo amarira. Umugabo mwiza kuzovuga nabi byagenze ninde ukubwiye nabi benewe usanga ndimo gucuragura udukwishyira mu ziko naraga amasaha yanagiye. Ese Ariko amasaha. Pfukama gato, pfukama pfukama Napfukamye gato. mugabo mwiza, napfukamye. Narakukurahira njye Napfukamye nta mugabo muhango ufite. Napfukamye. Wapfukama Iyo. kugira ngo ubabarire tugomba kujya Mugabo mwiza nari ntetse. Wakoze uzabigerera. Nagira ngo bidashirira mugabo mwiza. Nakubwiye ushaka kugira uti Kuryama. Kuryama, subiramo. Kuryama. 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 Ubwo ni ukuvuga umutekano wo mu ipantaro safata wabaye mukeya, ariko ntabwo nshobora kujya kuryamana nawe ukinuka ayo maha. Ndakaraba. Reka ayo maha nkogoshe gahambirwa. Nateze mugabo mwiza. Wongeye kukogoshesha icupa kubera agasuzuguro k'indangakamere. Ntunteme, ntunteme mugabo mwiza. Nagutema muzane kubaye hari harimo imbabazi. Ntunteme mugabo mwiza, mbabarira. Mwe mwaciye angahe? Ni 300. Kawe 300 harimo imbwa zingahe? Imbwa ntabwo zindusha agaciro. Ubwo ukuntu muhohotera urangeza n'ihohotera rya buri munsi, rya buri munsi. Nakoma mu Imana nta mikino mfite mada. Ndahera ko urusazi rw'ugwarara n'ubundi njye hano nunga uruhera. Oya. Oya mugabo mwiza. Oya. Ngegera. Oya. Oya. Fashe uyu muhoro uramika ku gikanu urahita ugere mu bwira witema. Zamura akabuno. Nabikoze mugabo mwiza. Rahera, mera hasi, mera hejuru mu Hera kwaha. hasi, hera hasi. Kurama imyenda rutaya. Nayikuyemo mugabo mwiza. Wikurama urukundo rumwe ukuntu atari nakogosha utarushye. Urabona ko ntameshe. Hera hejuru, hera hejuru. Oya. Hejuru. Uravuga. Zamura ngegera. Ah, uranema. Uranema, uranema mugabo mwiza. Uranema. Ariko utangiye kunkubitira sinoro. Oya, oya, oya. Wowe Oya, mugabo umutekano mwiza. umuhoro Oya. Oya mugabo mwiza. Egura ingegera ya. Ndayegura mugabo mwiza. Egura. Ariko iyi ni umugore gukurura. Oya mugabo mwiza. Urugenda mu cyumba natsinze. Twigendere, twigendere mugabo. Ni iki ngukundira mugabo mwiza, twigendere.